Umwaka mushya, ariko intego ni yayindi. Intego ntihinduka, ni ukurushaho gusa na Kristo ndetse no kumwamamaza. Abantu benshi bagiye mu rusengero umwaka ugiye kurangira. Bamwe kuva n'umwaka watangira nibwo bwonyine bari bagiye mu rusengero. Ni byiza rwose kandi biranashimishije yuko abantu bifuje gusoreza umwaka mu nzu y'Imana. Ariko kubana n'Imana ntabwo ari umunsi umwe gusa. Imana tubana nayo umunsi ku munsi. Ubaye ukundana n'umuntu mukajya mubonana rimwe mu kwezi cyangwa se rimwe mu mwaka, nyine nawe byakubabaza, ntabwo byagushimisha. Rero twebwe nk'abana b'Imana, Imana ntabwo bishimisha kuba nyine tujya kuyireba gusa umwaka urangiye, ahubwo dukwiriye kubana nayo kuva ku itariki ya mbere kugeza ku itariki ya nyuma, tukagendana nayo umunsi ku munsi. Ntabwo ari Imana yo kugendana nayo ku cyumweru gusa cyangwa se rimwe mu mwaka. Niba waragiriwe umugisha wo gusoreza umwaka mu nzu y'Imana, yewe nubwo utaba warawusoje mu nzu y'Imana, ndagusabye kugira ngo uyu mwaka utangire ugendane n'Imana. Utangire uyu mwaka ushake ukuntu umubano wawe n'Imana warushaho kugenda wegera imbere. Ni byiza rero yuko tubungabunga umubano wacu n'Imana kugira ngo izabane natwe. Impamvu abenshi dusaba Imana ibintu bikayigora kuyiduhereza nuko n'ubundi nta mubano usanzwe tuba dufitanye nayo. Ibi tuzi yese. Ariko iyo uri wa muntu mugendana, iyo uri wa muntu muhorana, iyo uri wa muntu uhora uyisenga umunsi ku munsi, uhora uyiganiriza, uganira nayo umunsi ku munsi, ibyo bibasha gutuma Imana ivuga ati inshuti yanjye, nanjye ntacyo nakwima kuko ubana nanjye. Imana nyine irakuzi, irakuzirikana. Ndakwifuriza ngo uyu mwaka wa 2026 ukubere umwaka wo gutuma urushaho kwegera Imana umunsi ku munsi. Nyine umubano wawe n'Imana uko wari umeze umwaka ushize, uyu mwaka biziyongere, bizarusheho. Ni muri urwo rwego rero mboneye wo kugutumira mu masengesho y'iminsi 7 tuzakora, azatangira iki cyumweru cy'umwaka, guhera ku itariki ya 5 kugeza ku itariki ya 11, aho tuzaba turi mu masengesho yo gusenga no kwiriza, twiragiza Imana muri iki cyumweru cya mbere cy'umwaka, tuvuga tuyibwira ati Imana uzabe natwe muri uyu mwaka wose, nyine dutangire umwaka tubana n'Imana, tuzanawurangiza Imana iri kumwe natwe. Uzifatanye natwe, bizaba ari umugisha ukomeye. Shalom.